Ndagusuje kandi nguhaye ikaze nkwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza nkagushimira niba waramaze gukora subscribe. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ingaruka mbi ziterwa no gukuramo inda ku bushake. Mu busanzwe tuvuga ko habayemo gukuramo inda cyangwa se ko inda yavuyemo mu gihe habayeho guhagarika imikurire y'umwana mu nda. Inda ishobora gukurwamo ku bushake cyangwa se bigaterwa n'izindi mpamvu. Zimwe mu mpamvu zishobora gutuma inda ivamo hatabayeho ubushake ku mubyeyi harimo nk'izi zikurikira: ubumuga cyangwa ikindi kibazo kumura w'umugore, uburwayi, imyaka umugore agezemo, akenshi abafite imyaka iri hejuru ya 35 baba bafite ibyago byo gukuramo inda kurusha abandi, impanuka, gufata ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi. Gukuramo inda ku bushake usanga akenshi bikorwa n'abakobwa batwaye inda batabiteganyije, ahanini usanga bazikuramo kuko batifuza guseba, kuko bafite ubwoba bw'uko inda ababyeyi bazabifata n'izindi mpamvu zitandukanye. Uyu munsi rero reka turebere hamwe ingaruka mbi zo gukuramo inda ku bushake bishobora kugira ku buzima bw'uwakuyemo inda. Ingaruka zo gukuramo inda zishobora gutandukana bitewe n'umuntu uko imibiri yacu idateye kimwe. Dore zimwe mu ngaruka zo gukuramo inda zishobora kugaragara nyuma y'igihe gito iyo ukuyemo. Harimo kuribwa mu nda, kugira isesemi no kuruka. Kuva amaraso menshi. Iyo umukobwa cyangwa umugore akuyemo inda bishobora gutuma ava amaraso menshi cyane kandi bikaba byamara igihe kinini. Rimwe na rimwe hari n'igihe biba ngombwa ko bamwongerera amaraso, ariko ibi byose wabyirinda udakuyemo inda. Hari n'izindi ngaruka zishobora kudagaragara ako kanya ariko zikaboneka nyuma y'amezi cyangwa se imyaka. Muri izo harimo kwangirika kwa nyababyeyi. Gukuramo inda mu buryo bwa magendu bishobora gutuma nyababyeyi yangirika cyangwa se bigatera umukobwa ubundi burwayi bwasaba ko nyababyeyi ye ikurwamo. Ibyo bikaba bisobanuye ko mu buzima bwe atazigera yongera kubyara mu gihe yakuwemo nyababyeyi. Kwangirika kw'inkondo y'umura. Gukuramo inda bishobora gutuma inkondo y'umura yangirika, bityo umugore akaba atabasha kongera gusama. Gutwitira hanze y'umura. Ibi bishobora gutuma igihe cyose utwite inda zivamo cyangwa ukaba wanapfa mu gihe utwite. Kutazongera kujya mu mihango. Ibi biba bitewe no kwangirika kw'imisemburo, ubundi burwayi buza nk'ingaruka zo gukuramo inda. Ubugumba cyangwa se kutazongera kubyara. Akenshi imiti ikoreshwa mu gukuramo inda ishobora gutuma imwe mu misemburo y'umubiri yangirika. Kwangirika kw'imisemburo gutera ingaruka nyinshi nk'imihindagurikire mu kwezi k'umugore, kubura imihango ndetse bikaba byanamuviramo kutazongera kubyara ukundi. Kunanirwa kwiyakira. Bamwe mu bagore bakuyemo inda ku bushake usanga bahura n'ikibazo cyo kutiyakira. Ashobora kumva yiyanze, yigunze, kunanirwa kurya, kwitakariza icyizere, kutagira urukundo, kurota cyangwa se kubona abana bamuhamagara bamubwira nabi ndetse n'ibindi. Ibi bishobora kumuviramo kugira agahinda gakabije, akiheba ndetse akaba yatekereza no kwiyambura ubuzima. Igihe udatwite kandi ukaba utabona imihango bishobora guterwa n'izindi mpamvu zitandukanye. Uko byagenda kose ntabwo byaba biterwa no gukuramo inda. Indwara zitandukanye. Gukuramo inda bishobora gutuma umugore cyangwa umukobwa arwara kanseri y'ibere n'izindi ndwara. Icya nyuma nakubwira ni uko bishobora guteza urupfu kubera ko kuva amaraso menshi cyane cyangwa se ubundi burwayi ushobora kugera aho bukakuvutsa ubuzima. Mukobwa, mugore unkurikiye uyu munsi, menya ko niba watwise haba mu buryo wifuzaga cyangwa se mu buryo utifuzaga, menya ko ubwo ari ubuzima. Ubwo rero irinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma inda yawe ivamo, ndetse niba ndi kubitekereza unabishaka, zirikana ko uwo mwana nta ruhare yagize mu byaba byarakubayeho. Wiyakire, wikunde kandi wumve ko nyuma y'ibyabaye, nyuma y'impamvu zaba zaratumye utwite izo ari zo zose ntazi, ubuzima bugomba gukomeza kandi nyuma y'igihe uwo mwana n'umubyara ntumukuremo bizakugiraho, bishobora kuzaba byiza nyuma yaho, umwana agakura kandi akabaho neza, nawe kandi ibyo bibazo wari ufite bishobora kuzarangira. Ubwo rero niba nkurikiye rwose ntutekereze ibyo bintu byo gukuramo inda ko bishobora kugiraho ingaruka zikomeye, harimo n'urupfu nk'uko nigeze kubikubwira. Ndagusaba gukora subscribe ubundi ugakomeza kugira ibihe byiza, kandi niba uri mu bihe bitakoroheye komera, ejo cyangwa ejo bundi bishobora gushira kandi ubuzima bugakomeza kugenda neza. Nari Marie, merci, ndabakunda cyane, naho utaha.